Man, mbabarire, ntiwongere kumvuna nka cyagihe watumye njya kwipfukisha, njya mu rugo ndiraburiza, kandi bamenya ko ndi umujura, kandi ibintu twabivuze ko ari ibanga, sibyo? Nyemera twumvikane. Ahubwo reka tubanze dusenge kugira ngo bataza kudufata. Akira. Turi ibigoryi wa kintu. Ko turi ibigoryi? Sawa, wambwiye tubibwire. Izi voka nizo dushaka kwiba. Ahubwo we reka tuhite tubikora kwa kundi, sibyo? Banza tungane. Ibintu niho tuba byanga byakunda, izi voka tugomba Iwabo hari abantu, hari abantu, hari abantu. Mwana, uri kumvunira ubusa. N'ubundi nta muntu uriyo, bose bari mu gikari. Izi sandari zaba bari muri salo no mu gikari ubu. Reka turebe ko tuzitsinde. Turazirya izi ngizi. Ngo hari igikapu, hari igikapu, hari igikapu. Umva, guma aho ngaho, nze n'igikapu, turazipakira, igiti cyose turakimaramo. Gira vuba mwana. It was at this moment that Nathan knew. Ntabwo rwanjye, rugenzi rwanjye ko rugiye. Ubu nibamfata ndavuga ngo kiko. Enda mwana, enda. Gira vuba vuba. Akira. Manuka, manuka yo. Mbwire niba gufata ndaza, nako niba gufata ndiruka. It was at this moment that Nathan knew. Ndagutabariza. Fucked Ahubwo up. Cyangwa reka nze nanjye. Naje, naje nanjye ma. Icyo giti tugomba kugipakurura cyose. Izi voka tugomba kuzitsindira niba mwana. Ndagasiga. Mwana, manuka hasi ntiwarize. Nziza kandi nini. Gira vuba vuba. Nanjye reka naje mpite mu gikapu. Naje. Ujya usaba iki giti tugomba kugipakurura cyose. Ikibaga n'ubundi. Sigaramo, ndagasiga. Mwana, hera kuri iyi ngiyi. Iyi ngiyi neza cyane. Iyo. Izi ngizi tugomba kuzirya byatanga. Turagipakurura cyose. No. Ntabwo nakoze uno munsi, ubu ngubu nanjye niriwe mu rugo. Buretse naje muvugisha. Dore babujura mana yanjye we, umva, abaturage bose b'inaha ngaha bari barabibye, barabasengereje, noneho njye ndumva ndabifatiye rwose. Kanze bamagana umutekano ahubwo. Umva, sinzi. Musa, ni amajwi uri kumva mana? Oya, nayo mana. Abajura twese duhorana amajwi mu matwi yacu, tuba twumva twikanga mana. Aho gukora ibyo ukora, faster twibe mana. Izi voka ntabwo nazisigamo n'ibinabaho. Niba dufata. Yewe mana, ariko ibyo ni ibyo byatuzanye. Nyiri byuma tukagira vuba rero. Manu. Akuse mana, batangiye kuzivura. Ica. Dore ngiyi. Shiramo. Ngo muhagare, ngo muhagare, ngo ndabafasha. Kubwiye unzana ahangaha. Manuka aho ngaho, manuka aho ngaho. Kandi ariko nyine nabikubwiye, unzana ahangaha nkubwira ngo hari umusore ukabihaka. None reba ibintu nkoresheje. None se ubundi ahungira he mana we? Ubuse ndajya? Umva, manuka aho ngaho, gira vuba. Abaturage b'intanga mwe mwarabazengereje, noneho ndabifatiye. Noneho umva, reka mbe muhamagarire umutekano ahubwo. Manuka mwana, reka ubu ngubu se nanjye ubuse njye urabona nkicaye. Banguka aho ngaho, manuka rwose batujyanane n'ubundi natwe yibare. Ibyo byo kuvuga ngo nakubeshye rwose, nawe vayo gusa, uri umwana ku buryo nagushuka. Yihuta ahubwo. Eri ibintu nkore, ngiye kumanuka, ariko umenye ko niba dukubita ya 500 nawe nzagu. Reka manuka, n'ubundi mama yarambujije ariko naranze, narananiranye. Manuka aho ngaho. Ubundi wigiraga ibiki igihe wari iyo muri cyangwa wamurushije iki? Manuka, ibyo mwigize. Ngewe wambabariye ko ari nawe wanshutse. Manuka aho ngaho, gira vuba. Uko wuriye kubikoreye kumanuka, wuriye gute? Gira vuba aho. Ibyo mwigize aha ngaha, umva, muzengeza abaturage b'aha ngaha, ibyo ndi wabona mwabwiye. Ntabwo tuzongera. Oya, ibyuma biri hariya hirya ntabwo ari mwe, ubwo ni mwe murabyishyura byose ibyo mwigize sha. Wowe wisatse wowe ngubu uri iki nkaho? Rero ibyo ni ibintu b'igikapu mwe mwazanye aha ngaha. Basi buretse ngusobanurire, njye uretse ubabarire, ni ukuri. Bose mubabarire. Njyewe Utangira kwihezwa mana. Njyewe naranize. Niwe wacutse. Njyewe naranize rata. Urarira. Wize. Warangije vuba, ishuri wararabivuyemo, tangira kwiriza mwana. Urebe n'imisatsi, byo birahita bikubwira uko Abaturage b'ahangaha mwese mwe mwarabazengereje, murabiciye buri kintu cyose. Uriya mumama nawe mwanyinye televiziyo, ntabwo ari mwe. Wasireka ngo wese nyise nari murimo, maze nigendere umusigarane wenyine. Data arakubeshya, nta 500 aramfite. Voka imwe ni 5000, voka imwe ni 5000, mwegereye N'utwo twana 5. twawe tumeze nk'utw'inkunguzi, ni naho uri n'inkunguzi ntanakubona. Mwaciye avoka zingahe? 25, 105,000 mugomba guhita muyazana aha ngaha. Kandi nabikubwiye. N'ikimenyi wanyu muri abakire mwana, niyo yazanye. None se nyine iwacu ko turi abakire, ukaba unshuka? Iwacu twifitiye n'amafaranga. Ariko ikintu cy'ikimenyetso cyagushutse n'ibisatsi Reba, byacu. reba ibyo bisatsi sibigaragara. Wenda gupfura ibyo bisatsi. Nujyana no mu buyobozi barahita babibona iwacu. Ugira kwiriza mwana, uretse kwiriza. Wowe unywa n'itabi, nari naranze no kunywa. Mwandukanye n'ibyo nyine. Urarinkoreye. Ubundi umwana. Ibintu nkoreye ubu bagiye kumfunga. Reba hano, reba hano. Fata aha ngaha wowe. Muhafate wowe, nawe urusamba rukuru. Fata aha ngaha gutya, gira vuba. Ugiye mfashe baga nawe nayafata. Fata aha ngaha wowe, kandi ntukomeze kumukina, tugende. Ibintu nkoreye Imana izabikubaza. Fata neza. Wa wundi wambabariye ukanziba. Narabikubwiye ko ngo ishuri kwawe wacana ukijya mu Iwacu ntabwo babizi ibintu niwo biteye. Wacecetse n'ubundi nimba bari butunyunge, baratunyunga. Atari wowe biteye, atari wowe biteye. Hanyuma wowe wakoze iki? None si wowe wancu? Umaze iminsi umbwira ko ndusha amashuri. Waranadufata unyura mu ishuri. Ejo bundi bandegeye umuntu ngo Felix ngo ntabwo atanga umutekano, bimeze bite? Njyewe nibyo mba ndimo mbabwira iyo bari kundegera abantu, nkarindaho n'imanukira kibamba, ntabwo binshimisha. Hari abo mfite mu makayi, barihangana mbavuge gusa, ntabwo ibyo bintu mba nshaka kubyumva. Bampaye raporo ejo bundi ndikanga nanjye ubwanjye. Niko abantu badatanga umutekano harimo Jean Paul. Jean Paul ari he? Nta nubwo yitabiye isibo. Nkanjye ikibazo. Nkabo. Nkanjye muri kuvuga ngo dutange amafaranga y'umutekano, abajura baratuzengereje. Urasiga telefone muri salo ukagaruka ukayibura, imyuko yanjye barayimaze, imbabura, ariko sinavuga amasafuriya. Uzi ko bansize rero, mwangiza ngo ntange umutekano, reka. Jewe nashizeho irondo ricungwa na kumanywa. Iryo rondo ashobora kuba ryo ritwiba. Hey! Njyewe uwo mugabo yarantaye kandi mfite abana ndera nyine b'imfubyi, none uri kumbwira ngo ntange umutekano, n'abana byananiye kubagaburira. Cyo ntabwo ari ikibazo, uriya muhungu aribana, uriya muhungu aribana. Ntihazagira uzongera kumwe ngo nage amafaranga. Ufite icyo kibazo wowe? Igitoki cyanjye baciye ejo bundi ngo nanga y'umutekano buri munsi, ntibagiciye ari nijoro. Ninde wagiciye? Abanyerondo bamaze iki? Ninde wagiciye? Niwe ugomba kubimenya nka mudugudu. Njye mudugudu? None ntidutange umutekano? Niko muteka, ibyo bintu ndi kumva ni ibiki? Ibyo bintu barimo kuvuga njye ntabwo mbizi, kuko twebwe umutekano Njye no Ubaza ikibazo ufite abantu. Yego muyobozi. Umudugudu nyobora bananiranye gutya. Twebwe ariko n'abantu dushinzwe umutekano turawukora pe. Tubwira uburyo batwiba. Ukuntu babiba sinabimenya, ariko tuko turi na bakeya mugomba kongera abantu bakora umutekano. Bari Ahubwo numvise hano hantu harimo ibibazo byinshi, ngo ubujura, ngo ingongo zatandukanye, ngo amakariso barayiba, ngo imyuko, ngo ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva ko ari Umugore ibibazo wanjye byinshi cyane. nk'umusaza Ahubwo barawutwara. Nanjye akungo kanjye kantekeraga inyama neza, ubu karagiye pe. Ejo bundi nasize inkono ku mbabura nsanga bayiteruye. Ibyo ntabwo ari ibintu mwaburana rwose, mujye mureka batwara ibyo ngibyo, ntabwo. Oya, birababaje. Mujye muvugira ibintu bifututse. Njye bantwaye amasuka yanjye yose. Babajwe n'igitoki cyanjye, abana banjye bari kubararira. Igenda yinaga. Oya, ibyo twuko mu byihorere, twebwe ikintu turi Ubwo urumva rero muyobozi, nawe urandenganya pe. Umudugudu hano ari munini kandi abantu dushinzwe umutekano rwose turi bake, ahubwo ugomba kubongera. Yego. Okay. Ndabajura. Mbabwira. Bavuga se kandi ibyo ni ibiki? Umva. Bazana hano, turi mu nama handi ku nama N'abantu- y'umudugudu. N'abantu- Bazana hano rwose, kuko ndumva ibyo bintu bikabije rwose. N'abantu Hano hari ibibazo byinshi by'ubujura, bazane, bazane. N'abantu Oya, batitabira. bazana aka kanya, kuko n'inama yari igiye kurangira. Bazane tubakosore. Biravuba, kuko ibyo bintu rwose birakabije. Wumvishe mudugudu ngo bafashe ibindi bisambo babyigira ibintu rwose uzabishobora. Ubu ugiye gutuma bananyogosha narateretse dread. Muzamuke mu cyangwa bateretse dread se? Uyu izi nweri ni dread. Ibibazo tugiye guhura nabyo, nawe ukagenda unyikubitishwa ubwo buntu bw'ubushye baradukubita imbere ukazana. Igiti kigiye kukubona turebe. Twarakoze neza cyane iyo mwigize aha ngaha. Dore abantu mwese mwibye mu barebe iyo abaturage, dore bashobora nabafashe ingabo rwose, benshi baba bakuriye televiziyo yawe. Cyane. Wowe ngo nagushaka. Dore nk'ubu imisatsi noneho wagira ngo Bahita tubyogosha. Mama wake na mama. Arasa nka Al Qaida. Ntabwo muri kumwe harya? Oya, jyewe yacitse niwe wanzanye. Wowe ukubita inki nyinshi cyane wowe. N'uyu wanzanye. Iki ngiki kirasa nka cya kintu. Iki gisa nk'icyangiye ibi bitoki Kabisa. Iki ngiki Biragisa. Mu kirere, iki gisa nk'icyangiye ibitoki. Wapi, ni ukuri iwacu dufite Umudugudu nyobora njyewe. Dore umutekano, turanaturanye, leta ibabwira njye ntabwo ndi igisambo. Muturanye he se? Uzi noneho Al Qaida Shabab wandetse. Sha, urumva? Nunze. Wowe uri igisambo. Ayiwe, noneho ndakanyazwa. Urumva, wowe ndakuzi. Uyu muraziranye. Uyu njye ndamuzi, uvuye iwawe ejo bundi. Ubu none nishimye. Ahubwo nyina Ikibazo ngo urandokora none niwo. Umva, nyina nzi ko wanakijijwe rwose utakiri. None umva, tugiye kubakanira urubakwiriye, urumva? Kalisa wa makanya nta kintu Byanga mufata. byakunda muramfunga gahabwa agahinda. Iki kintu ndabona kireba nabi, iki kintu ndabona kireba nabi. Uyu yavuye iwawe ejo bundi. Kiranadukubita yuko. Ese iki iwawa ko babagorora gute mudahinduka? Harya wowe ushinzwe iki? Wowe usa Nta nubwo uzi umukuru w'umudugudu? Ni umudugudu, ni wowe, ni uyu nguyu. Njye ntabwo njya nivuga we. Aha by'intangarugero kuko n'abandi bose bakareberaho, ni benshi. N'abandi bari hano bategeza bibye. Bagahinduka. Njye banyibye avoka, igiti cyose ukuntu nyikunda kiriya giti. Niyo mpamvu rero Ariko nakuze. wowe urasa nk'uwejeje voka sha, n'ubundi muramfunga, ibyo mvuga byose birabandeba. Ubundi ko mperuka iwanyu ari abakire, waje kwibavuka mwakoze mayonnaise. Qu'est-ce que garde? Ugira amakosa ukajya no kurana ibintu bidashinga. Ibyo se birandeba ko n'undi mwamfunze mwamfashe bibareba? Wowe urasa nk'indyango Inkoni ishami. 30 30. Ryama hasi. Kabisa. Mubikubite, mushishikara, ariko mushishikare.